Et depuis ce jour-là, je n'ai plus revu ma famille. Dans cette guerre à laquelle nous avons participé ici au Congo, les corps des militaires rwandais qui mouraient au front étaient rapatriés pour enterrement au Rwanda. Mais ceux de nos frères congolais avec qui nous étions dans les M23 étaient abandonnés pour être mangés par des chiens dans la forêt. C'est lorsque je vis que la situation devenait insupportable dans la rébellion que je me suis rendu au FARDC. La guerre que nous menions contre les militaires des FARDC nous a coûté tellement cher, car nous essuyions chaque jour des tirs et les militaires RDF qui nous aidaient nous mettaient toujours à la première ligne pour que nous mourions pour des raisons que nous ne connaissions pas. La seule grande motivation qu'on nous donnait, c'est qu'une fois que nous prendrons la ville de Goma, nous serons riches avec de bons salaires. En lieu et place de nous donner des salaires, M23 ni kajirandre ku FARDC parce que nilikuwa natatizwa na bashefu yangu huko walikuwa wananitatiza kunipika kukula hakutukulake nikaona mimi ile maisha sitaiweza nikatoka huko hatukukua nalipiwa ila tu walikuwa natumoralize ke tutalipiwa tukisha kamata Goma na minere ya Rubaya. Kumwanzo tulikuwa tunabaanimia, lakini kufatana na vita jinsi lijiderule, tukaona hawana nguvu, kitumaini kwao kikakatika. Cho tukabatoka. Mimi ninataka FARDC niintegre, ili nigombanie nchi yangu na niokowe wandugu zangu ambapo wanatatizwa na jeshi ya Rwanda. Moi, Nkurunziza Juvenal, je sensibilise les militaires du Rwanda à ne pas sacrifier leur vie pour les intérêts personnels de Kagame. Ça ne sert à rien. Ils demandent aux militaires rwandais de venir piller la richesse du Congo, les minerais, avec la couverture de venir protéger les Tutsis qui seraient marginalisés en RDC. Cela n'est qu'un mensonge, car le pillage des minerais est la vraie raison de cette guerre. Radio umwe uyu munsi turi ku wa gatandatu tariki ya 3 z'ukwezi kwa 11 umwaka wa 2023 tukaba twinjiye muri studio za radio umwe uko bisanzwe tusesengura tureba uko umutekano mu karere cyane cyane uburasirazuba bwa Kongo uko bihagaze abanyarwanda abanyarwanda kazi ibintu bimwe biragenda bihindura isura imwe bagenda bihinduka amanywa ku yandi nkuko twakomeje kubabwira tuti ya ntambara ya Kagame na generali Mubarak Muganga bifuzaga bazarwana ngiyo ngo hari ibihugu binini muri Congo mu by'ukuri birimo biraca amarenga ko igira ijya ubutangira amakuru akomeje kuza yisukiranya noneho ibintu byakomeye mumvishije ko noneho ngo wazarendo Wazarendo rwose bamenye amadepo ngo batwara ibibunda bikomeye batwara imyambaro rwose bambaye neza Wazarendo ubu ntiwareba ngo nyuma yo gusanga FARDC ngo itarimo rwose kurwanya umwanzi mu buryo bwihuse cyane ngo Wazarendo bashobora kuba bibye n'indege mu minsi mike muzazibona ngo indege zitari sukoye ngo zitegwa ngo zizaza ngo zimenagura gusa Muzarendo yabaye Muzarendo ibikoresho bikomeye cyane imbunda zikomeye cyane imyenda mishyashya turimo turabona bagiye gukora mu ariko ni mu gihe kujya gukora muri stock za FARDC munsi ko byaguzwe mu misoro y'abaturage nta n'ikibazo cy'abakirimo cyane icyo nuko baziye bagiye kuzishyira umwanzu kibi nuko baziye bagiye kuzishyira RDF M23 naho nimba bazitije kugira ngo bo bihutishe urugamba kubera ko kandi mu gihe nibo bahasafaringiye imyaka 24 yose n'itandatu bari mu nzira ya ntambara zahoragaho zagiye zisimburanwa uko imyaka yagiye igenda Wajibu ni wakumeje kumira cyane banyarwanda bona kazi iyi ntambara kandi urimo iraza kandi ibimenyetso byayo birimo birigaragaza mu by'ukuri turimo turabona ko hasigaye gusa umuntu bita Faci Felix Tirombo kuba ya sinya cyangwa agatanga uburenganzira noneho ya mirwano igatangira kubaza rendo bo basazemo bavuga bati ntago bishoboka ko tuzagumya kuri RDF iza kudutera iwacu turwanda iwacu harageze ko natwe twambuka hakurya noneho tukatangira ibyo tuganira iyi byose kandi nabyo kawudiye natubibona aho mu burasirazuba naho hari ikibazo gikomeye aho tubona ko
Kagame na Mubarak bakomeje kudipoinga abasirikare benshi cyane bigaragara ko batizeye Iburasirazuba ngo turavuga hariya za Kibungo umutarase kote ya za Bugesera kimo turabona ko barimo kudipoinga abasirikare benshi bigaragara ko umutekano waho nabo batarimo kwizera ibi nabyo ni utume gukurikirana ngo turebe se n'ukubera iki n'iki kanga kizahajya ariko ni mu gihe ashobora kuba yikanze ko bazarendo babonye zirya ndege zibafite biriya bidege bya antinovo baguze bishobora kuza bikagwa nk'ikibungo none ugasanga bazarendo batangira intambara ikibungo ariko ibi ni ibintu bisekeje cyane Kagame yajyaga avuga ko ngo FARDC ngo ari imirambo ariko abasivile wazarendo bamuteye ubwoba biteye ubwoba cyane ibi byose atuma tubona ko ya ntambara twavuze igiye gutangira twabwiye abanyarwanda tugira ibyago nyine abanyarwanda nkuko Kagame yavuze ati muri bifubagane neza bisoni no kubanda umwe muri mwe baraho baracecetse ariko intambara zo zirimo ziripangwa kandi zirakomeje nkuko bitangiye icyumweru cyose kirashize ikintu bita SCOE na pilonaje za FARDC zikomeza kwica abana ba rubanda mu by'ukuri RDF 23 bakomeje gukubitwa cyane nubwo turimo kubona ko no kubutaka bazarindo nabo bataborohere ariko akaba ari ibintu birimo guca amarenga ko noneho ya ntambara igiye gutangira aho twabonye ko noneho ingabo zawe ni ingabo za MONUSCO none ngo zigiye kwinyara mu isunzu zikajya muri afonse muri offensive ni na FARDC twabibona gurya abantu twatwagiye mu diplomasi irakomeye cyane MONUSCO ntago izapfa kugenda kuriya isebye kariya kageni icyaburaga ni muri deri nka faci kugira ngo azamuri ingufu z'igisirikare cya Congo noneho yakubite wa muhungu yo kunda kumukubita cyane wamubwiye ko ngo Going by'intambara zabo bimbaze feci kamubwira ati wewe bigize umufezedo gari ariko nzakwereka ibyo tukadutangiye kwibona kuba rero noneho habayeho amasezerano hagati ya FARDC na MONUSCO ko bagiye gufatanya offensive aho ngo bazarinda umujyi wa Goma bakarinda umujyi wa Sake uko ngo babona yuko Kagame mu minsi ye yanyuma agomba gutera Goma byanze bikunze na Sake akaba ariyo mpamvu na ngo MONUSCO nayo igiye kwinjira mu rugamba. Hapo se dushobora kwibaza tuti UN itagetijemo gute. Nuko barimo kubona ko ya ntambara karundura kandi zahirika n'ubutegetsi bwa Kagame byanze bikunze n'ibibaye yabi iri ubutangira. Kuki si zitageti zije zo kugira ngo nabo bavuge ko winjiye muri offensive nyuma y'imyaka 24 ngaye batarigeze binjira muri offensive. Nuko bumvishe ko ingabo za SADEC zizamutse. Ingabo za SADEC nazo zigiye kuzamuka kandi bavuga ko batazwa kongera gukora mistake nk'iyo bakoze ubushize bakubita RDF M23 igice kimwe kigahungira mu Rwanda ikindi kigahungira Uganda ukabona ko ari wongeye gukora mu byugwe tuzi ko M23 ntayibaho ni RDF ya Paul Kagame aho tubizi ko ari abamakenga babaga muri za na Kivari n'abana batarenze 56 bantu babaga za Kibungo ntago ari bo barwana hariya aho bari bamakenga barimo bafata impungu rise hariya inkoroboye izingahe nizo baguzemo ziriya mbunda z'umusada ibi byose turabizi yuko bariya ba M23 bariya bamakenga bose bangaruye bariya bose ni ba maonesho bashyira imbere kugira ngo berekane ko abo bari mu ntambara ariko mu by'ukuri turabizi ko ari RDF ari Kagame na RDF bari hariya mu by'ukuri kugira ngo barebe ko barwanya bagafata Goma noneho bakaba bashyira pression bakosa igitutu umuntu bita faci guverinoma ya Congo noneho ikemera ko Kagame yongera gusubira muri hariya muri rubaya akongera agacukura ikintu bita korta kubera ko urabona ko bariya barabomumiriye nabi ba Qatar yari amafaranga yabo za Arabia Saudite umugabo ni karyamyenda igihugu kirimo biliyoni 5,500,000,000 u Rwanda rufite ideni riruta budget y'igihugu ni biliyoni 4,400,000,000 ideni ry'u Rwanda ni 5,500,000,000 ni ukuvuga ko muri urebye ideni ry'u Rwanda rirushaho baje y'u Rwanda ho biliyoni 1,000,000,000 kubera ko amazi amafaranga yagiye he ntago waherekana kubera ko yaza kubera baranishyuye kashi icyo cyari kibaho ni uko ibyo byose bihari kandi ari amazu nk'uko mubibona ziriya za convention center za arena ziriya ndege byose yari amahoteli mubona byose by'ibikanga baje bagiye bashyira hariya kugira ngo abantu bashiduke bumve ko ngo igihugu gitera imbere ariko mu by'ukuri byose biri mu madeni kandi ntabwo byunguka ariko amafaranga nyirizina barayatwaye mu mabanki aho byo twita aho bajya kuyahisha mu mabanki yo hanze ibyo byose tumutse babiri biza abanyarwanda n'abanyarwandakazi abantu mu Rwanda nabo barimo barabibona ko ari inevitable muri Congo rwose bazarendo bo barimo baratanga ultimatum ko niba faci atatanze order ngo FARDC itangire offensive bazarendo bakomeje ngo kwitiza imbunda
simbizi numvishije ko ngo baba bamenye amadepo bagatwara bakatizamo izo bashaka zose ngo uri indege ngo babazibye ngo mu minsi iri imbere mbuze ugiye gutangira kubona ngo izindi ndege zawe zarendo zitari ziriya sikoyi indege ziri hejuru ya sikoyi ubwo ngubwo nabwira ba bahungu ba makenga na Jeanine Mubaraka ko baba bitegura ngo umuzayenda agiye kuza noneho mu yindi sura ngo umuzayenda agiye kuza afite indege ziri hejuru ya sikoyi ariko ukabona ko na MONUSCO ngo igiye kwinjira mu intambara ariko yo ngukaba izaba imirwana offensive mu kurinda umujyi wa Goma n'umujyi na Sake ikwereka ko UN yabonye yuko izi ntambara zigiye kujya ku iherezo kandi nabo bashaka kugira ngo bazabe mu gitabo cy'intwari kizandikwamo uko batsinze wa muhungu wa Rutagambwa washatse kurya akaribwa n'akataribwa mu by'ukuri kiriya gihugu cya Congo ntacyo kitari cyaduhaye Faci yari yahaye Kagame ibijyanye na zahabu byose ati uba ku ruganda zose zazijya zinyuriza iwawe ni amabiliyoni kuruta byanyuraga hariya murabizi ku muhungu wa Kabarebe Sandra ari ubishinzwe bafite uruganda rwa kuruta murabizi indege bari zafunguriye gukorera mu hariya muri Congo nta kibazo hari n'ubundi bucuruzi butandukanye bwaberaga ahantu hatandukanye ndetse n'ibijyanye na communication MTN yari yahawe amahirwe kujya mu isoko rya hariya Kivu Kivu y'amajyepfo n'amajyaruguru burugende miliyoni 13 kimwe n'abanyarwanda urumva ko muri muke nta kintu mfata twakoze ariko Kagame ngo arungutse asanga yabona byinshi kurushaho ashaka kumukanga yibeshaho ngo azamufezaho azamuzituraho za mbwa ziwe ngo imbwa za sarambwe sinzi uko bazita ariko kakanya imbwa za sarambwe zahuye na bazarendo ngo bazarendo sinzi icya uko bazabita ikigaragara cyo abazarendo bahindutse zarendo ngo bitije imbunda zikomeye ndetse ngo n'indege versus muzabona mu isura nshyashya nk'imwe y'abashuwa zinega ba komando cya gihugu yagiye guhoza umukobwa we murabyibuka kuntu yipampye ageze ahantu akiba y'intwaro zikomeye cyane akaza kuri urugamba rero nibyo tumenye tuvuga tuti banyego nirwo ndakazi abantu barahungaho bamwe bayibona biza ni Kigali bose baravuga ntago batinya mu miryango barimo barahamba umunsi ku munsi yabarimo kubura abana basuriye tuna bariye tuna abaseja major abadashefu twongere kandi tubafatimo mu mugongo ikibazo gihari nuko abantu bacecetse nimo murabura abana banyu kugira ngo Kagame we ngo azashobore ngo umuguma kumurwanya kugira ngo azagere kuri ubukire bwiwe budashira ariko mu by'ukuri ibyo byose bamaze kuyibona umuhungu we ariyambukira kwigurira inzu za miliyari 10 hariya muri California ugasanga umuhungu yambara isaha ya miliyoni 500 ugasanga umukobwa agendera mu modoka ya miliyari ibyo byose ukabibona ko mu by'ukuri abo mu gatsiko birirwa bibwira ko barwanirira ngo Paul Kagame ariko mu by'ukuri inyungu zose ziva muri ziriya mfu zose n'intambara n'umugayo n'iki byose bivanwa hariya bariya bakabarebe na ba Kagame amafaranga yose barayitwarira ubundi baba bakomeza ugahita kudemobiliza gutwara i Masaka ibyo byose nibyo tubwiranye u Rwanda ko izi ntambara tugiye kwinjiramo buri munsi nyankunda kuvuga ngo Kagame nyuma y'ibi byose Kagame na FPD dufitanye ubanza bamusabye ibiganiro ariko ngo binyuze gute ngo bigenze gute mu zihe nzira niko ko Kagame mu ntambara yateguye zose atigeze ategura ashyiramo bazarendo ko bazamena inshishi mu isupu ya mwaga ibi niko byagenze bwaracyuye biraba hari za mpore nazo ziri aho ngaho ngo zizi ko rwose ngo Kagame n'umufezere de guerre ngo azabikora nuko ngo bari bizeye bakarushaho kohereza amafaranga barumuna babo bashiki babo ngo binjire muri icyo gisirikare aka kakanya umunsi ba none murabona ko imisozi ya Masisi Tongo Rucuru Nyiragongo hariya yuzuyeho imirambo y'abana b'abanyarwanda aka kanya ndavuga ngo nyuma y'izi ntambara za Kagame ateje cyane cyane ko yavuze ko ngo nibiba ngombwa ko ava ku butegetsi ngo azasiga igihugu nk'uko yagisanze iyo ideolojiye nsanga ari ibyo bavuga ko azagiteza intambara bibaye nk'uko agenda azasiga byose abisenya kandi yongeye kubivuga mu madepite n'abajenerali hari ati mwe murengeje imyaka 50 n'abari munsi y'imyaka 10 ntabwo muzambona mva ku butegetsi yes azanze kubajyana mu ntambara mwanze mushirireyo nabo nabikomeye azafata indege ajye muri Qatar cyangwa muri Saudi Arabia mwabonye ko bonye Rwanda kazi Rwanda rumaze iminsi mu rusinya amasezerano menshi cyane yo muri Venezuela ndetse no muri Brazil aho basinye amasezerano y'uko ngo abadignitaire cyangwa abategetsi bakuru b'u Rwanda bafite passeport diplomatique ku munyarwanda ufite passeport diplomatique ashobora kujya muri ibyo bihugu byombi nta visa igihe ashakiye ibi byose ntabwo tubizi niyo barimo bategura igihe byaba bakomeye aho bazahungira ibyo ntabwo tubizi ariko nicyo bishaka kuvuga kuko bavuze ngo bavaniyeho abari deri cyangwa abayobozi bavaniweho
visa mu Rwanda na amasezerano adasanzwe turimo kwibaza icyo ashaze kuvuga ariko bajya kusesengura gukora ubusesenguzi mu ijambo rya Kabarebe ati Banyarwanda mushatse mwarwana mwadushyigikira ati kuko Uganda ntitwahungirayo ubu ntitwahungirayo Tanzania byakunda ati Kongo yo mubona ibyo turimo gukora twarahangabaje ati mugomba kwemera tukarwana ariko ibintu Abanyarwanda ntabwo babisesenguye neza imesaje ntabwo ari twebwireba imesaje ntabwo ari abaga baturage iriya mesaje ya Kabarebe nayicayeho ndayitekereza cyane ndayireba neza nzagusanga muri FPR harimo ikibazo muri FPR harimo ikibazo muri RDF harimo ikibazo harimo abasirikare benshi harimo abajenerali harimo abakoroneri bicajwe kudutebe barakeneshwa baba bakeneye baranungunika mu buyobozi bashyizwe ugatebe baranungunika kayemo yabwira ati rero ibyo kunungunika mushyire ku ruhande turwane kuko twese bazadukarangira panimwe kuko intambara izaza ntabwo izadusiga mwese mucatse mwadushyigikira ibyo kunungunika mu kabiri iyo mesaje iregaragaza ko no muri FPR na DF harimo ibibazo bikomeye cyane kuko wumva asa nk'ubabwira ati mwirengagize ibyo twabakoze ariko mudufashije intambara kuko twese iratureba iyi mesaje nuko ni yakabarenge nayisobanukiwe neza gusanga yarimo abwira bamwe muri abo muri FPR abona batari muri gahunda z'izi ntambara zigiye kuza bagiye kuzana kandi agiye batagwa ati muvanemo ingabo zabo ariko ntabibashaka ariko akanya ubwo mubonye MONUSCO noneho igiye kugira abafaransa bifatanyije na FARDC ngo barinde umujyi nuko bafite amakuru ko Kagame kuko tuba tubivuga ko Kagame mu minsi ya nyuma agomba gutera Goma kandi ibi byose byaranditswe Magane yarabivuze Nyirabiyoro yarabivuze iherezo rya bwa butegetsi bwa Rujindi rurya ntiruhage ibyo byose ni mu busubiramo nyuma uzasanga wagira ngo barwanaga n'izi ndago za Magane na Nyirabiyoro ibi niko bimeze kandi koko kwese turimo turabireba SADEC nayo irimo irazamuka mu by'ukuri mu gihe gito muramubona hariya bigaragara ko urugamba rwa nyuma rugiye kuba ugakubita RDF ubundi ya umbrella ya M23 igatabuka ibyo mugiye kuzabireba gusa ikibabaje n'abanyarwanda bacecetse cyane kandi batavuga aho turimo twibaza tuti banyarwanda banyarwandakazi murarenganywa mukabona mu gaceceka ariko ikibazo ntabwo ari abaturage ikibazo ni bariya bose bari mu myanya ifata ibyemezo ayo mpamvu nkunda kuvuga ngo nyima y'ibi byose Kagame na FPR bariya bose bari mu myanya ifata ibyemezo dufitanye urubanza aho ho nta doubt nta gushidikanya mbifite namwe murabizi intambara byanze kunze igomba kuzagera Kigali utundi yabwiye ati mutera ngo misasa urimo tumanuka i Kigali utarimo kwibona ko ariyo nani ya nyuma kandi uko nawe wabireba kuntu Kagame na DF ibintu bamaze gukora nawe uri we nta kindi wakora mu gutera goma ipfa bigapfa niko bimeze ubirebye kuko azabasubiza hehe kwamaze imyaka training ayohereza muri Congo azabashyira hehe bareba bagaruka bose n'abana amaze gupfusha amaze gupfa ba ofisi abaki bose Kigali barimo barirwa bahambaye inkomere ni nyinshi cyane ariko ukabona ko mu by'ukuri byo tubabwira ngo twagize ibyago tugira ibigwari tugize ibyago tugira abasirikare b'ibigwari ba general 50 n'abana b'abakabade ba general 50 n'abana b'abanyabwoba tugira abakoroneri magana ngahe b'ibigwari abamajoro b'ibigwari tugira abadepite b'ibiduma tugira abasenateri b'ibiduma ariko ibi byose nkababwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufite umubanza namwe mwese ntore kazi bimwe murabibona mwaka n'amezi angahe mbibabwira umwe ngo arakomeye Kagame arakomeye nta gukomera mu kibi nta gukomera mu bwicanyi kuko byose bigira iherezo kandi nta munyagitugu utagwa there is a time to rise and time to fall. Igihe cyarageze kandi ntabwo basubira inyuma. Kagame a 40 degree. Kagame na FPR bari ku muteremuko a 40 degree. Ntabwo basubira inyuma. Byose mu mwana yibona. Aho tumwe tuvuga ngo ariko nta rero ari ingabo nyarwanda nyarwanda kazi. Hagamye kubona kama abantu babagabo kubona abaje nani mutaho nabandi badashobora kubona umuntu w'umugabo w'abakuru ne badashobora kubona umugabo mu gihe nka za Burkina Faso tugira kapitene Ibrahim Traore ushobora kuvuga hari abajenerali hari abakuru n'akavuga ati ariko njyewe ndafata izi responsibility ariko ibi byose nonye nkabivuga ngo nubwo mucecetse score zikabasura i Kigali ba generali n'abakoloneri muzavuga ziriya ndege bazarenda ngo bibye ziruta sikoye zikabasanga i Kigali bari abadepite n'abasenateri bazavuga ibi byose byo mbabwira ngo nimwe murabona ikibi cyiza ariko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza kandi nyamwe ndakuvuga ngo
fakture y'izi ntambara za Paul Kagame buri munyarwanda wese azishyura aho bitazagiraho ingaruka abantu bari aho ngaho kumva ko ndi buraya nzashyigikira cyangwa ko wanjye ni generali ni colonel hari igihe uzamubona tumujyana muri ISIS ye kubura bamumaze bya kishishi ko yamaze abantu ibyo sinamvuga ko tugeze aho ngaho kubera kugira abantu b'ibigwari bikunda baje bagafata igihugu wo kugira ngo bamenye ko bafashe igihugu bakomye kucyura nk'aho ari inyeshyamba byose bakuriwe igihugu mu by'amanyanga mu bintu by'ubujanjajanja bwa munyangire bwa kana kamama bibira mutwo tuntu twose ariko bashyira andanje ubuzima bw'abanyagihugu none aka kanya urabona inzara iri mu gihugu urabona ubukene buri mu gihugu amahanga yose mara amagana Kagame na FPR abaturanyi bose mu mara amagana Kagame na FPR ariko abanyarwanda niko tubigendeshezamo kubera ko ntawe twabigizemo twatwaragize abantu b'ibigwari abantu b'ibisambo hataye umuntu bakumva ko bagomba kuba ari uko babanze kumena amaraso ariko ibi byose bavuga ngo turimo turegera ku iherezo banyarwandakazi muhaguruke mutekereze mwitekerezeho kabiri kandi mujye kuri side nziza kuko inyuma y'ibi byose wakagombye kumenya aho uzabuhagaze uzaba uri kuri side y'abicanyi bagashoza ntambara cyangwa uzaba uri kuri side y'abarwanyishije intambara ibi byose ndabibabwira ngo yabahungu bagasore bazaba bari mu myaka bivuga imyato bivuga ibigwi nteka ko babandi bazunguza utambaro twa FPR bashyigikira aya mabi yose aba hariya hari aho bazagenda bacuritse umutwe mwitonde ntabwo ari kera kandi bintu birazo ntabwo nigeze nibeshya mvuga Kagame ari Hitler mu kinyejana cya 21 azoreka igihugu kandi mwe mwese muri hanze murebera muri mwita diaspora mugira mute nteka ko ari icyo muzabazwa bire kunamwe muri ibigwari wita no kubibigwari muri n'abaswa abavuga ngo rero izi ntambara twebwe twazinjemo tubizi kandi tubishaka kandi ntacyo tutakoze kugira ngo turebe ko ibintu bitaba ariko bariya bagabo bamenyereye kumena amaraso kugira ngo babone indonke kumena amaraso kugira ngo bagere ku byo bashaka kugeraho kumena amaraso kugira ngo bageze ku nyungu politike ibyo byose bavuga navuga ngo bigiye kugera ku iherezo kandi si yose yabavanye amaboko abanyarwanda rero mukomeze mukurikire kandi mwitekerezeho mucane ku maso murebe kure kandi batazitandukanya n'iki kibi cya FPR igiye kubazanira iki kibi cya Paul Kagame na Mbarak bariya bagiye kubazanira ni urupfu ni umugayo ni imivumo agiye kuzabazanira abanyarwanda rero mukomere kandi ibi ni ibihe byanyuma turimo twinjiramo ntabwo tuzi ngo ni ryari ariko icyo tuzi cyo ni uko aya mezi uku kwezi twashyize twarabibabwiraga uku kwezi kurimo kuza ibi byose turimo turabireba mu by'ukuri Kagame aza kuba ari umuntu utari ikigwari akunda we yabyaye n'abuzukuru be yakagombye kumenya ko igihe cyo kugenda cyageze agomba kugenda akavana ingabo ze muri Congo Britain yaje i Kigali nta kindi cyari kimuzanye yamuzanyije kumubwira ibintu bine Mr. Paul ugomba kuvana ingabo zawe muri Congo gufungura Rusesabagina gufungura imfungwa za politike no gufungura urubuga rwa politiki hari abantu muri FPR ngo bumva ko ngo bidashoboka ngo barakomeye ngo bazi kwica cyane ngo bazi gukubita agafuni ntore kazaho muri hose reka mbabwire igihe cyane iminsi yanyu irabaza kandi nyuma y'ibi byose hazaba urubanza murakoze rero mwari kumwe nanjye François mutuye mungu nk'uko bisanzwe namwe tuba dukora ibiganiro bigufi ariko birasa ku ntego kubera ko ibihe turimo ntabwo ari ibihe byo gutinda mu makorosi ni ibihe byo kubwira abumva tukabwira abumva bakeneye kumva kandi bakeneye guhinduka ibyo byose nkavuga ngo ni ikibazo cy'igihe Kagame na FPR bazaba amateka murakoze mwe kumwe nanjye François mutuye mungu ku buyobozi bwa radio Ubumwe naho ubutaha kandi mukomeze gucana ku maso.